Tariki 17 nibwo umuhanzi Yvan Buravan yaje kwitaba Imana nyuma yaho yararwaye indwara ya kanseri akivuriza mu Rwanda bikanga bakamwohereza kujya kwivuriza muri Kenya naho bikananirana akava muri Kenya akajya kwivuza mu Buhinde ariko naho bikarangira uyu muhanzi yitabye Imana. Iki cyamamare cyari gikunzwe na benshi mu Rwanda haba mu bato ndetse n'abakuru. Uyu munsi tariki 26 nibwo yari gusezerwaho bwa nyuma ahazwi nka Kigali, aho uyu muhango wo kumusezera wari gutangira ku isaha ya 10:00 gusa zaje kugera abantu bakubise buzuye ngo cyane ko hari hateganyijwe ko abantu bari kuza kumusezera ari abantu 2000 gusa nk'uko byagaragaraga hari nk'abantu basaga 5000 birenga. Ibi byatumye kwinjira ahangaha bari gusezerera Yvan Buravan biza kuba ingorabahizi kugera ku isaha ya saa moya hari ibihumbi n'ibihumbi byari bikiri hanze ndetse bamwe bakanafata umwanzuro wo kwisubirira aho baturutse. Gusa abafana ba Buravan bo batangaje ko agiye nk'intwari ngo ndetse hari n'isomo abasigiye ndetse no kuba abantu baje kumusezera ari benshi ni bimwe byagaragaje urukundo yari afitiwe n'abanyarwanda muri rusange. Ya ndi umunyamideli ndi n'umuririmbyi abandi ndi n'inshuti ya Buravan. Ubuhe buryo mwari musanzwe muri inshuti mwumfana we cyangwa se wenda hari ubundi buryo buri mufitemo ubushuti busanzwe kugira ngo dusobanurire? Icyo nashatse kuvuga Buravan tuziranye guhera 2015 like njye wamushakiraga like kumutegurira bijyanye no myambarire like njyewe icyo nari mufashije nuko kubigendanye no kwambara no kuba namutegura sen kuri sen kwa kundi ugiye ufata video kumufasha ukuntu umuntu yitwara kuri video. Rero yari inshuti yanjye cyane navuze ati nanjye reka nze nifatikanye nk'abanyarwanda kuko yari n'umuvandimwe wanjye kuko burya umuntu muhura mu bintu byinshi aba ari n'umuvandimwe wawe. Ni ryari muherukana kuba mwavugana cyangwa se wenda ni iyihe ndirimbo cyangwa se ni iyihe event wateguye ukamwambika ku buryo tuza kubishya mu mashusho tukavuga ati ikintu gikorwa cyakozwe nawe? Actually uvuze neza. Hashize igihe kuko nahise njya gukora project yanjye yitwa Marira designer kuko twari dufitanye amasezerano yuko nyine no kumwambika ndavuga ati sasa rero kuko nari mfite project ngari kandi ndende ndavuga ati kuko dibuka twari turi muri Kigali Arena tuba twagiye kwa match ndamusobanurira ndamubwira ati njyewe mfite project ngari sinzi nimba wanyemera nkajya kuyitegura kuko duherukana 2018 ariko hari events yigeze kuba ibera nanone muri Kigali Convention Center yari African Festival ibigendanye no kwamamaza bigendanye n'imideli na fashionists icyo gihe yari ahari like nanjye nagizwemo uruhare muri iyo event like yambwiye ijambo rimwe nazibagirwa yarambwiye ati mayamodo plage mu by'ukora kuko like nyuma mbere y'uko duhura nari nabanje kumbwira yuko ari project ngari ngiye gutegura kandi agomba kumu mwanya rero nibwo rwego rero twahuriye muri Kigali Convention Center muri iyo African Festival arambwira ngo ikintu tegwa ibintu byawe neza like nicyo gihe duherukanira. Urabibona ute uno muhango wabereye angaho kumusezera muri nojoro uko ubibona abantu bamwe barimo barataha abandi binjiye bagaruka nawe duha ishusho y'ukundi murabibona? Actually like Buravan yari umunyarwanda mwiza kuko uri kubona audience kuko njyewe numiwe like ukuntu ngera mukundaga ndimo ndabona like njyewe natunguwe. So ishusho ndi kubona nuko Buravan yari umunyarwanda mwiza kandi ikindi reka tumubwire ngo rest in peace Buravan turagukunda tuzaba tugukunda Buravan kuko like njyewe n'ubu ntabwo nari nabyakira kuba njye Buravan yapfuye kuko Buravan ihangane ukomeze utubwire yereka nkubwire yansanze ahantu musa mbyibuka tubwire yagusanze ahantu arambwira ngo mayamodo
mbwiye ijambo riri mu cyongereza uvuga ngo I cannot move. Ariko icyo cyashatse kuvuga nuko yashatse kuvuga yuko ugomba kutanyeganyega kubwo kubwabanzi nico giye nibuka kuko iryo jambo rimaspri kandi none arambira ngo duhore dufite indoto dore turota kuko yurota ugera ku bintu bigari kandi byiza so rero ishusho ndi kubona hano nuko Buravan tumukunda kandi tuzara tumukunda every day every second every hour Buravan yewe ari umuntu wanje like no kuba ndi kuvuga gutya sinzi ukuntu byagenze ariko gusa Buravan genda mukunda ndamwubaha every day kandi nzahora mwubaha yaba ari ma project ye nzahora nyubaha ndetse ramone like ngira umuryango we kuko bye nkanjye nka mayamodo reka mvuge ngo condriance yeah twa mabre naje kwifatanya n'abafana ba Buravan n'umuryango we muri rusange mu birori byo kumusezera Eva Buravan mwapfanaga iki cyangwa wamukundaga gusa ese mwigeze muhura amaso ku maso aya ntabwo twahuye amaso ku maso na nubwo muzi amaso ku maso namara kuri televiziyo ano n'umuhanzi yari umustari mu Rwanda araje yuza kugera se byibuze amahirwe ukabonana nawe wari kumubwira iki kintu cyangwa se irihe jambo naye kumubwira kandi rimbira malayika Noye murongo ukunda muri malayika iminsi yose yari ari Sunday gute dusobanure kujya nyine tubyumve neza nkawe gute iminsi yose yari Sunday kakantu numvise ari fresh kuko byangaragariye ko nyine Buravan ari umuntu wakundaga Imana tu kandi urabona abantu benshi bakunda gusenga gucyumwera amadini menshi urabona gute bano bantu bari ahangaha urabona ko kwinjira byagoranye isaha yose imaze kurenga igikorwa nyirizina cyamaze no kuba cyanatangira bamwe barimo barataha nkawe uri kubibona gute mbo igikorwa aba bantu ko mbabona ahangaha navuga mu buryo bubiri kuko nigeze numva bavuga ko ari abantu 2000 bakeneye mu iratente ya Kigali kagerageje kwinjira tunyuze hariya muri kaminuza kuko njye niho niga baratubaza ati dufite ziriya rezibiyani usanga nazo dufite tuzana kuri main interest tugira ngo bari buziduhe turazibura so kuba hari abantu benshi bigaragaza ko Buravan yarakunzwe kandi uruhande rumwe bagomba kuba bari hano hanze kuba bitakunze ko binjira nyine ni uko ubwo ahantu habaye hatoya kuruta abantu babaye benshi ugereranyije n'umubare wari bakenewe kuko numvise avuga ko ari 2000 bashaka barenga urabyakira utuse wageze hano ku gikorwa nyirizina ariko nubashe kwifatanya n'abandi ese wowe nkawe ku giti cyane ntabwo wumva utashye ubabaye cyangwa wenda no ku munsi w'ejo uzabuhari oya njye nababaye Buravan agipfa kuba naza igikorwa sinkitabire n'ubundi urumva birababaje nyine reka tugushimiye cyane ni ijambo wumva wari kuri ku mutima wabwira abakunzi ba Buravan n'umuryango we nabwira ngo bakomere imbere ni heza aruhukire mu mahoro ya nyagasani Buravan turamukundaga oya nta kintu dufana mu buryo bw'amaraso ariko ndamukunda cyane ndamufana n'umufana we na gahinda kenshi ku banyarwanda by'umwihariko kuri nawe turi kumwe Yvan Buravan turagira ngo tubwire watangiye kumumenya ryari by'umwihariko wenda wabasha no guhura nawe Buravan natangiye kumufana cyane hashize imyaka 3 nibwo nangiye kumufana cyane guhura nawe navuga ngo nahuye nawe mu gitaramo nk'ibisanzwe ndamusuhuza mubwira ko mukunda aha tubonye na mugenzi wawe ndabona mwambaye imipira isa reka nawe tubwire ikaze mu kigali murakoze twita Daria. Yes. Muravukana? Turaba cousins. Muraba cousins. Yes. Nakundaga Buravan cyane. Cyane. Birenze. Umupira wanditseho ngo intore yaciye umugara w'ibumoso. Ushatse kuvuga iki? Ni intore nyine. Intore. Nta n'umuntu nibaza kutabihamya ko Buravan yari intore. Kandi yanagiye gitore.
Urabona ko n'abanyarwanda benshi babuze uburyo kibinjira ngo babashe ko bajya gusezera Buravan namwe muri hanze by'umwihariko kuba uyu musore agiye yarafite yereretswe urukundo rungana gutya murabibona mute nkamwe ya uko tubibona nuko Buravan yarakunzwe pe ya yarakunzwe cyane kugeza n'umwe ngubu nubwo atuvuyemo ako aracyaturimo turabifata yuko atuvuyemo aracyaturimo kuko nago kuba twamukunze akiriho nago byatuma tudakomeza ngo tumukunde yes ugizura na Yvan Buravan yes narahuye ubwo mwahuraga n'umuntu umukunda gutye nikiye kiganiro mwigeze mugirana byibuze ukavuga ati wawe ibi bintu nubwo agiye yarabimbwiye ariko ntago bizigera bimva na birenze twaganiriye gusa niko akunda ubona umuntu ukunda ukamubwira uti I'm a fan of you and I love you sibyo nkunda ibihangano byiwe ikindi nkunda uburyo ki aba yabanaga n'abantu azi kubana niyo mpamvu ureba imbaga y'abantu ingana gutya iri hano yaba tarabanye nago twakabaye turanga nubwo bitabaye ngombwa ko nyine bitashobotse ko twinjira mariya ariko turaguma hangaha pak kugeza bishoje twumve yuko basi twahageze twabanye nabandi nubwo tutinjiyemo hari benshi wenda bagarutse bavuga bati Yvan Buravan kuba yitabye imana niyo mpamvu wenda bamweretse urukundo rungana gutya mwebwe mubivuga iki njyewe sinzi uburyo nabivuga nk'uburyo wese agira uko akunda ariko Buravan kuva umunsi bavuze ko yitabye imana ntabwo n'ubu mba numva ntarabyakira cyakoze uyu munsi ndumva nabyemeye ko yatashye ariko Buravan navuga ngo ishusho asize mu bantu ubwiyoroshye yagiraga bwatumaga asabana n'umwana asabana n'umukuru asabana umuntu wese ushobora kuba yaragize amahirwe yo guhura na Buravan yabonye ko Buravan atandukanye Buravan njyewe naramukunze mukunda nk'umufana we nshiri ku bute rimwe ndamwandikira ndabimubwira aza gukoresha igitaramo rimwe ndabimubwira gutya live namubwira Buravan namukwiye ikintu nishimiye ni uko nyine yagiye nzi ko hari umunsi namubwiye ko namukunda byibuze warabimubwira abyumva cyangwa agiye utarengeza abyumva yarabyumvishe nibaza ko Buravan nta muntu ati uwagize amahirwe yose yo kumubwira Buravan basi muvugishe rimwe yaguhaga umwanya mu gihe awufite akabyumva akabibona abonye urukundo nyine ariko nzi ko n'ahantu arere kubibona agiye akiri mutoya ku myaka 27 namwe muri urubyiruko ni irihe somo abasigiye by'umwihariko isomo dusigiye ni ukwiga kubana n'abantu neza kugira urukundo gufashanya kuko hari ibikorwa byinshi yakoze twabonye yafashije imfubyi yakunze kujya kwa muganga akajya afasha ababyeyi babyaye abatishoboye kandi icyiza nta bwiyemezi yageraga muri we ibyo mugenzi wanjye yavugaga iyo bashaka kumwegera ukamuganiriza ntabwo yakwemeraga yaguhaga umwanya yarumva isomo njya nsigiye kandi ni twese ni ukwiga kubana n'abantu neza mu mahoro tugafatikanya tugasenyera umugozi umwe kuko nongera mbisubiremo iyo aba atarabanye neza ntabwo twakabaye turangana ni benshi bagiye twarababaye ariko ntabwo bino bintu byigeze bibaho niryo somo nyine nicyo kigaragara yuko Buravan yabanye neza pe natwe tuzamukurikiza ubu byaduteye kuraje bitewe n'ukuntu tubona uburyo isi yose si u Rwanda gusa bababajwe na Buravan na gahinda ku banyarwanda na gahinda ku bakunzi b'umuziki nyarwanda agahinda kuba hanzi bagenzi ba Yvan Buravan urabyo Yvan yitabye imana ku itariki 17 az'ukwezi kwa munani aje gusezerwa ku itariki 26 az'ukwezi kwa munani ategereje gushyingurwa by'umwihariko nk'abafana ba Yvan Buravan hari indirimbo ya Yvan Buravan bakunda kuvuga uti iyi ntago izamva mu matwi malayika urayizi ko gatoya cyangwa byatumye nyimenya cyane twihangane byabaye nyine ku isi nyemvura wenda isomo wabwira abantu twari tukiriho muri rusange
tutarabasha kuva mu mubiri niki tugomba gukora mbere na mbere ikintu tugomba gukora mbere na mbere navuga ngo kubana neza n'abantu bigutegurira iherezo ryawe ryiza no kuba wasiga inkuru nziza umusozi ntago muri isi wikomeje ukabana na bamwe abandi ukabareka nyine uyu munsi nibwo tubona neza icyo umuntu yarasobanuye ku bantu Buravan yataza kwigira umuntu ukomeye cyane ntago uyu munsi tuba turi hano twari ibyo twumva indirimbo se tukavuga okay yaragiye nyine ariko Buravan urukundo njye navuga ngo arubonye mbere yuko ashingurwa byo kandi Buravan kuva yarwara nta muntu wigeze ubyuyumvisha byabaye ibintu bikomeye ikindi Buravan atashye kare Buravan atashye nyine ntago yigeze agira igihe basi cyo kuvuga ngo ararwaye ngufashe igihe cyo ku bibaho ni kwihangana nyine agiye vuba ntago byari yaba umuntu afite ubushobozi bwo kuvuga ngo mana mwongeze indi minsi basaza arebe runo rukundo afite yari bari bafite hariho n'umuntu utarabashije kubimubwira ariko uyu munsi nyine abo mu muryango wa Yvan Buravan by'umwihariko ababyeyi abavandimwe n'ubuye mu butumwa mwabagenera nta kindi ubusa ubutumwa bwo kubura umwana wawe uretse kubabwira ngo bakomere aho agiye ni heza kurushaho yari ari kandi BTN TV yavuye aka Kigali ahasaga saa mbiri n'ubundi abantu kwinjira byabaye ingorabahizi gusa biteganyijwe ko ku munsi w'ejo tariki 24 aribwo azashyingurwa mu cyubahiro Ngendi Jeremie Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.